mpamvu nahisemo umwuga w'ubudozi nuko nawukundaga narawukundaga nkabona ari umwuga mwiza kandi nkabona nejejwe no kuzambika abantu benshi barenze jyewe nakundaga kudoda nkambara nkumva nakwambara imyenda idodesheje kandi nkabona kudodesha birahenda rero mpitamo nanjye kubyikorera ariko nkanabikorera n'abandi nkambikwa abantu benshi cyane mu gutangira kubikora tubanza gutegura umwenda tukawukata tukawushushanya twamara gushushanya dukurikije mezire z'umukiriya hanyuma tugakata tukadoda iyo umwenda urangiye tuba twahaye umukiriya igihe cyo kuza gufatiraho umwenda tumufata mezire na nimero ya telefone umwenda wamara kuzura tukamuhamagara tutagendeye ku gihe twamuhaye ni nayo mpamvu tuba twasigaranye telefone dushobora kuwuzuza mbere y'igihe twamuhaye cyangwa se tukawuzuriza ku gihe duhamagara umukiriya rero akaza kigera umwenda yamara kuwigera yasanga bitunganye neza kuko dushobora kwibeshya ho gato yasanga bitunganye neza akawutwara ariko iyo twakiriye umukiriya tugerageza kubahiriza igihe tumuha igihe hanyuma nawe tukamusaba kucyubahiriza kuko iyo atacyubahirije hari amasezerano tugirana niba njyewe yambwiye ko nzamuha umwenda ku itariki 15 ni ukuvuga ngo ni itegeko rye nyine ni ubushake bwe nanjye nkoresha ubushake bwanjye nka kampani muri kampani yanjye nanjye nkamubwira ko natazira ku gihe yampaye twumvikana ibihano yampa ntubahirije igihe nanjye tukumvikana ibihano namuha atubahirije igihe cyo kuza kuwufata hari umukiriya uzana imyenda yiwe tukamupima tukamudodera ariko natwe kubera ko twize mezire z'uburyo butandukanye z'abantu batandukanye dukora mezire zitandukanye ku myenda y'abakiriya noneho kugeza ubwo waza wihuta ukagura umwenda kandi uhanye na mezire zawe dukora imyenda ya siporo ni inifomu z'abanyeshuri hanyuma dukora n'aya makabutura n'amashati yayo biterwa n'ikigo twakoreye na zone inifomu z'abanyeshuri rero dukorera ibigo bitandukanye bitewe na moderi y'umwenda uko umeze ako gashati aka gashati ntabwo kari tuba twagashyiraho ibipesi ariko biragaragara ko ari inifomu bitewe n'ikigo turi kuyikorera dufite abakozi 4 bahoraho ariko iyo twabonye ikiraka tuba dufite abandi bakozi badahoraho baza gukora ikiraka bakora mendevure icyo gihe turabahamagara bakaza bagakora ariko abahoraho turi 4 nk'uko nabibabwiye mu byo dukora bya Made in Rwanda dukora amakanzu dufata tise tukayivanga dukurikije ibara rijyanye n'iyo tise hanyuma tukavanga tukayikora neza kandi irakundwa cyane dukora n'izindi z'ibitenge hanyuma nayo tukavanga dukurikije ibara riri mu mwenda aka ni akamariniyeri kandi iyo bivanze gutya barabikunda cyane ni Made in Rwanda dukora n'amapantaro bisanzwe y'abagabo kubera ko tujya tugira abakiriya bayakenera bakaza bakayagura bihuta bigatuma rero ipantaro tuyikora tukayibika kugira ngo umukiriya naza asange ihari bitagiye kumutwara umwanya wo kujya kudodesha kandi yihuta turavanga tugakora n'amashati dushobora gukora ishati y'ibara rimwe cyangwa tugakora ishati ivanze dukurikije igitenge uko kimeze impamvu twavanze uyu mukara nuko harimo ibara ry'umukara hanyuma tugashyiraho n'urudodo rw'umuhondo kuko rujyanye n'uwo muhondo urimo ubwo rero iyi shati umuntu ushaka ibintu bya Made in Rwanda arayikunda nkorera hano Kimisagara uzamutse kuri sitasiyo SP ku muhanda w'amabuye aho bita Katabaro rero aho ngaho niho bansanga kandi dukora ibintu bitandukanye icyo bakenera cyose n'icyo basanze kidahari mpita niyemeza kukibakorera
kandi nkaba nkorana na Rwanda Mati